ingunga y'imyaka 800 irihiritse twese turi kumva iby'umugore nyiratsibura ngo waba waranyaye ikiyaga cya Kivu ariko bitewe n'ubute ngo bashinje abanyafurika kubijyanye no gusoma atwese twabyumvise gutyo tubica hejuru tubigendera nta muntu n'uyu n'umwe wigeze ashaka gucukumbura ngo amenye uyu nyiratsibura ni muntu ki ni mwene nde yanyaye Kivu ryari ku buryo kugeza aka kanya tumanuka tukigirira ubavu bakaturubira amafi bakayotsa tureba tukoga muri aya mazi ngo bivugwa yuko yaba yaranyawe n'umugore umwe ariko aka kanya akaba nta muntu n'uyu n'umwe uzi inkomoko ya nyayo y'uyu mugore imenyarizwe ye niba yari inyaje cyangwa se hari uwaba waramunyaje kugeza ubwo iki kiyaga cya Kivu tukibona uko tukibona birasa nk'aho ari amateka agoye cyane ku kuyasobanura umwaba muri kumwe akenshi iyo uteye amaso muri iki kiyaga cya Kivu ugahita wibuka yuko hari inkuru wigeze kubona zivuga yuko ngo cyaba cyaranyawe na nyiratsibura ntabwo utinzamo ukunda kumbaza atariko wari ubizi neza yuko iki kiyaga cyanyawe na nyiratsibura akenshi muri sekera nawe nta kintu gifatitse agusubiza hari ibintu byadutse muri iyi minsi by'abagore bakunda kuvuga yuko baba babasha ibingibi yewe ngo waba utabibasha bakakwita izina abenshi bumva nk'ikinego cyangwa se izina bumva yuko waba utiziye umugabo mwaba mwarashakanye yewe hari n'ibyateye ngo by'abantu bafashe aba bagore guhinduka nka nyiratsibura ariko se mwebwe mwese mubasha gukora ibingibi nibura hari uwaba warabashije kunyara akagezi gato cyangwa se ahantu mu bwogero dukunda kujyamo mu ndimi z'amahanga bakunda kwita piscine niba ugiye gukurikira aya mateka yose ya nyiratsibura waba waranyaye Kivu cyangwa se inkomoko y'ikiyaga cya Kivu uraza gusanga w'ibyo wiyitirira nta kurya nabyo naka na gato wabaregeze wezeho wakura muganga gakondo nyawe wijya kure kuzana igisubizo kirambye hano tuvura amarozi y'ubwoko bwose tugaruza ibyibwe utanga umuti uvura inyatsi dufite umuti uzana igikundiro umuti wirukana ibisambo ndetse tuvura n'amahumane si ibyo gusa kandi duhumanura ibibanza dutanga ubutunzi dutanga viza tuvura igifu tuvura impyiko dutanga umuti wo guca imyeyo ndetse dufasha abagore n'abakobwa bakunze kubura cyangwa se babuze imihango dutanga uruheriko dufite umuti wo kweza umurima turatsirika ikindi kandi mu gihe wibwe si ngombwa gusiragira iyo tubikoze naho waba uri hose hano tubafitiye umuti mwiza cyane ku bakobwa cyangwa abadamu bacikanwe no guca imyeyo turabafasha dufite n'umuti w'amavangingo bigendana mugabo akishima ubuzima bugakomeza mu kenjoringa neza cyane yuko urugo rw'umugore n'umugabo bubakirwa mu buriri bugisha mugabo ikimwandikira kuri WhatsApp kuri iyi nimero hano tuvura amarozi y'ubwoko bwose tugaruza ibyibwe dutanga umuti uvura inyatsi dufite umuti uzana igikundiro umuti wirukana ibisambo ndetse tuvura n'amahumane ni ingunga y'imyaka 800 yitambutse inkomoko ya nyiratsibura wa nyayo Kivu aribwo abantu batangiye kuyihererekanya ibirakomoka ku mwami w'u Rwanda Mibambwe Sekarongoro mu ntambara rukokoma byabaye ngombwa yuko ashoza ahorera nyina Nyirabadaha reka tubyinjiremwo tureba akantu ku kandi kuva iriya myaka yose kugenda kugera na magingo aya twese turi kwicara hejuru y'iki kiyaga y'iyi nyanja ngari ariko tutazi inkomoko yayo tutari no kureba kuko niba ariko kandi tutanari kureba kuko niba iyi nkuru ivugwa ari byo iki kiyaga cyaba cyaranyawe na nyiratsibura ni mwene ndi byaciye mu buryo bungana bute kugira ngo uyu mugore abashe kunyara ikiyaga kingana gutya wageze kuri Kigali News turi kumva nisararanga nitwa Rugamba ngaho reka twinjiremo turi ingingo idufasha kugusobanukirwa neza niba koko iki kiyaga cyaba cyaranyawe n'umuntu amateka buri muntu wese yumva kumva yuko ari inshoberamahanga cyangwa se wenda kumva yuko ari bya bindi by'insigamigani ibingibi byaba bitarigeze bibaho kuri Kigali Line wahageze ikaze nanone kandi kuri aya makuru yacu kandi yanyu imigani iba myinshi ariko amateka yanditswe akarusha cyane ibya nyiratsibura wa nyaye ikiyaga cya Kivu byo byabaye kimomo mu mateka y'abanyarwanda batari bakiye naka na gato bamwe babifata uku abandi bakabifata kuriya buri wese abifata uburyo ashaka kubyumvamo aho bamwe bakunda kwitsa bakibaza ukunyara kwakoreshejwe ngo nyatsibura anyari iki kiyaga kingana gutya cyangwa se iki kidendezi kingana gutya cyashe kwitirirwa ikiyaga cya Kivu nubwo ari uruhererekane mvugo rwogiye mu banyarwanda ndetse n'abaturanyi babo ubwo uraza guhita wumva Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'Abarundi ariko nta n'umwe wari wagerageza ngo atubure avuge byimvaho niba koko ibivugwa kuri nyiratsibura ibingibi byaba ari inkuru mpamo kubera yuko amateka abidutekerereza yatekereje mu buryo bw'umugani kuri kw'ibingibi kuracyari kure nk'ukwezi biravugwa bikandikwa ariko kubona isoko ya nyayo y'uko nyiratsibura yaba yaranyakiye Kivu biragoye cyane nabyo tugiye kwinjiramo tukareba uruhererekane rw'izi nyandiko zagiye zigaragaza yuko iki kiyaga cyaba cyaranyawe n'uyu nyiratsibura ariko se nibura ibivugwa niba byaba atari byo byaba byarakomotse he byavuye kuki kugeza ubwo ikiyaga bakitirira yuko ngo
cyaba cyaranyawe n'uyu nyiratsibura iby'iki gitekerezo cy'inkomoko y'uko nyiratsibura yaba yaranyaye ikiyaga cya Kivu tubitekerezwa kwinshi harimo kandi n'igitabo cya Padiri Pages kitwa Ewayume Amite au Centre de l'Afrique iki ngiki cyasohotse ahagana mu mwaka w'1933 nicyo cyaduhaye ibirari by'icyo gitekerezo cyabikiye bigacika mu myaka isaga 800 itambutse inkuru nkomoko y'icyo gitekerezo ikura umuzi ku ngoma y'umwami w'u Rwanda Mibambwe Sekarongoro aho yari yaranyaze uwitwa Nyiransibura wakomokaga mu gihugu cy'Ubunyabungo kuri ubu ngubu na gace gaherereye mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo Ibitekerezo bivuga yuko Nyiransibura yari mwene muriro ibwami Nyiransibura yarashinzwe ibijyanye n'isuku yo kwa Ndahiro cya Matari yewe yari uyu mukobwa akakanya mushobora kwita umuhousekeeper yarashinzwe nyine amasuku y'imbere gutunganyirizaho umwami ari buryame ndetse n'ugukora utundi turimo dutandukanye tw'ibwami insiriri yabyo rero ikaba yarabaye igihe umwami w'u Rwanda Mibambwe Sekarongoro Mutabazi aza guhorira nyina Nyiramibambwe Nyabadaha waguye mu ntambara y'Abanyabungo ubwo Sekarongoro yahunganaga Abanyoro ubwo bagabaga igitero cyabo cya kabiri ku Rwanda umwami ahita yiyemeza gutera Umunyabungo icyo gihe kandi yitabaza Muhoza umwami w'u Bugesera ndetse n'umwami w'i Burundi bombi baremera rwose bemera kuza bakamutera ingabo mu bitugu ubundi iki gitero kikagabwa urugamba rwarashojwe Abanyarwanda baratsinda rwose karahava Murima Muhoyo umwami w'Abanyabungo agwa umuheto w'Abanyabugesera urwo rugamba rero Sekarongoro yagabye mu Nyabungo nirwo Nyiransibura yanyazwemo ariko icyo gihe kandi Nyiransibura yari umwana utaraba igihenga imyaka itanu yonyine nuko azanwa i Rwanda arererwa ibwami kimwe n'abandi bana bari barabuze ababyeyi mu ntambara u Rwanda rwagabaga mu mahanga hirya no hino mu gihe rwabaga ruri Rwanda cyangwa se rugenda rwigarura ibice bitandukanye ku bihugu bituranye byari bituranye n'u Rwanda nuko rero Nyiransibura amaze gukura ku ngoma ya Yuhi Gahima wazunguye se Sekarongoro ku ngoma yabaye umwe mu banyamirimo b'ibwami anakomeza iyo mirimo no ku ngoma ya Ndahiro cya Matare ni umuntu byagaragaraga yuko yiziwe gukora ibwami nuko umunsi umwe rero umwami Ndahiro akoranya inama y'abatware be bigaga ku bijyanye n'imiterere y'ingoma ye n'urunturuntu rwanukaga hagati ye ndetse n'abavandimwe be bari barimo juru ndetse n'abamara bashakaga kumwambura iyi ngoma nuko muri ako kanya bumva urusaku rw'inshi cyane ruravuze ibintu bibombogotana hirya ndetse no hino bari bibagiye yuko aho bakoreraga inama Nyiransibura ari hafi aho ngaho arimo gukubura nuko ako kanya ngo sirwakira yaraje isanza ibintu byose bimwe irabisenya ibindi irabiminagura rwose ibihindura uburiri ibindi bihinduka umuyonga abari aho ngaho barakangarana bibaza ibibaye birabayobera bose abapfu muriro bibwami barahagobotse bakura abari aho ngaho mu rujijo bemeza yuko ari uburozi buvuye mu Bunyabungo ngo byatewe n'uwo munyagano Nyiransibura bazanye i Rwanda dore yuko Abanyabungo bari inzobere mu bijyanye no kuroga ariko cyane cyane ngo bakaba bari bamenyerewe mu buruzi bwo gucuragura nuko rero batangira kwiga icyakorerwa Nyiransibura utangiye kubahamagariza ibiruzi by'iwabo bamwe bati akwiriye gupfa cyangwa se akwiriye kwicwa akabambwa nta bindi bindi abandi bati hakwiriye icyakorwa ngo bakize ingoma ariko uwitwa Mpande ya Rusanga wari umwiru arahakana ati nakuriye kwicwa naka na gato uyu Mpande ya Rusanga rero yarasanzwe ari n'umupfumu w'ibwami kandi ukomeye cyane abandi barakomeza bati urusaku wumvise nubwo niko ni yaduteje buvugi iwabo mu Bunyabungo yaturuzi kandi yarozi igihugu cyose kandi azaba impamvu yo gusenyuka kw'ingoma akwiriye gupfa nta bindi nukugwa bararuci bavuga yuko Nyiransibura agomba kuhitanwa ibi bijyanye n'ubuko niko ni n'uburozi bwari buri kuva iwabo mu Bunyabungo ngo bitazarinda buvaho ngaho bwubitse ingoma nuko rero bakomeza kubiganiraho ndetse no kubinoza bimeze yuko Nyiransibura atakicwa ahubwo acibwa mu gihugu Mpande nk'umwe w'umupfumu w'ibwami yungamwo ati kugira ngo twirinde rero amaro yagwirira igihugu cyacu uyu munyabungo kazi ameneye amaraso mu Rwanda ni ngombwa yuko tumuca tukamusubiza mu gihugu cye rwose kandi akagenda amahoro ababwira yuko bamuha umugabo wo kumuherekeza akamuhafi hanyuma yabyara umwana we wa mbere kwa mugabo akiba ingobyi y'umwana hanyuma agahunga akajyana iyo ngobyi mu Bugesera ahitwa mu Kibamba bityo rero ngo ingoma y'u Rwanda ikaba irunamuwe bitewe nuko babonaga igeraniwe kandi yuko byanga bikunze Ndahiro cya Matare azagwa mu ntambara arwana na bene se
bashagaga kumwambura ingoma yaramaze igihe gitoya yimye. Abatware rero baje guhita bemera inama ya Rusanga, ndetse n'umwami Ndahiro rwose adaciye ku ruhande arabashyigikira. Biremezwa Nyiransibura asubizwa iwabo mu Bunyabungo, bamuha umugabo barajyana ngo amucungire hafi mu ibanga rikomeye cyane ku buryo Nyiransibura atigeze amenya ibyo ari byo. Bageze mu Kinyaga cy'Ubukunzi mu majyepfo iburengerazuba bw'u Rwanda, bakirwa n'umuhinza wabo abari nawe rero urongora Nyiransibura. Uwo muhinza ashaka gushimisha Nyiransibura amwubakira urugo rwiyubashye cyane mu kibaya Kigali giteganye n'Ikinyaga ahagana mu burengerazuba. Hashize iminsi Nyiransibura arabyara, mu gihe rero ariko yabyaraga ngo isuka yaramenetse, maze amazi yuzura muri icyo kibaya ikivu kivuka gityo. Ahantu rero hari hubatse urugo rwa muhinza haje guhita hasigara hagati y'amazi, yanga kumwita no kubiri neza ngo yari yaragize. Ahangaha niho haje guhita havuka ikirwa cy'Ijwi. Iki kirwa cy'Ijwi akakanya nacyo ni ikimenye bose, gituyeho abashi ndetse n'abandi mu baturage batandukanye bo ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Yewe hari n'undi mubare munini w'abatuye kuri iki kirwa birivugira Ikinyarwanda. Iki gitekerezo rero kivuga yuko Nyiransibura yamaze kubyara baza kumushagara ngo barebe uruhinja. Muri ako kanya rero wa mugabo w'umwami Ndahiro Cyamatare yari yaratumye kwiba ingobyi, aba arayifashe ashyira mu gitito umwami yari yaramuhaye. Wa mugabo yahise asohoka ubwo ngubwo arigendera, ariko ngo uko yarushagaho kwatanyaga n'u Rwanda ni nako amazi yakomezaga kugenda yuzura mu kibaya, ahitana urutoki ndetse n'indi mirima yari ihari yose irarimbuka. Ashaka kumuhitana nawe, ariko we abasha kugera ku butaka amazi ataramumira cyangwa se ataramukoma imbere ngo ahagarike urugendo rwe. Umwami Ndahiro amubonye arishima cyane, hanyuma ahutiraho amwohereza mu Bugesera ahari haravuzwe n'amandi ya Rusanga. Ya ngobyi bayibamba aho bakoresheje amabuye arindwi nk'uko ibingibi byari byemejwe n'Indago. Nyiransibura rero yaje kumenya yuko umugaragu yari yarahawe yacitse, kandi yuko yanamwibye ingobyi y'uruhinja rwe, maze aravuga ati: nzi impamvu umugaragu wanjye yahunze, ni umutwa buriya yarashonje rwose, nyamara ntago yarazi ikibyishe inyuma cy'uko ingobyi yagombaga gucungura u Rwanda. Umwana yaje guhita ahabwa izina rya Nsibura, akura abana na se ndetse na nyina, hashira imyaka irahita ndetse n'indi irataha. Umunsi umwe Nsibura abwira nyina ati: mawe, umunsi umwe nzarwanya Ndahiro. Nyina ati: ni gute uzashobora kurwanya umwami w'u Rwanda? Mwana wanjye naso byaramunaniye, uratekereza yuko uri umunyamahirwe kumurusha? Nsibura ati: nzagerageza mwivune, kuko namenye urupfu umwami yapfuye azize akagambane ka sekuru wa Ndahiro Cyamatare witwa Sekarongoro. Nyina Nsibura ntiyabasha gucubya amashagaga y'uyu muhungu we. Kino gitekerezo rero cya Nsibura yagejeje kuri nyina yakomeje gukurukana nacyo, ubwo ashaka kwimura ku byo Abanyarwanda bagiriye umwami wabo Murima Muhoyo ku ngoma ya Sekarongoro Mutabazi wari sekuru wa Ndahiro Cyamatare. Nibwo rero atumye kuri Barama ngo bafatanye na nzira ya Muramira umwami w'Ubugara bagirize ingoma ya Ndahiro Cyamatare. Nzira rero na Muramira yoheje ingabo zitwa Abakongoro ngo barwanye Ndahiro Cyamatare, ari nabwo rero yatangiye yurubi rw'inyundo aguye mu weto w'Abakongoro. Ndagira ngo dusubikire ahangaha, ariko ngayo nguko ayi nkomoko y'umugani ubaye ikimomo mu mateka y'u Rwanda wa Nyiransibura, bivugwa yuko ngo yaba yaranyagi ikivu. Iyi yitwa Kigali Line News. Ndagushimiye cyane gukomeza kubana natwe mu makuru yacu, mu biganiro, ubuhamya ndetse n'izindi gahunda zitandukanye. Ibindi ni ubutangi, nitwa Rugamba, turabakunda.